Wasiri, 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 bamwita Wasiri. Yamaye arimo aragenda atanga agasopo se, yinjiye, agiye kwinjira muri veti hatari, wamubonye, amwita Dirisa Kuyate. Hanyuma se Wasiri, nkubwire yuko uyimbazaho wamubonye Dirisa Kuyate? Bamwita Dirisa Kuyate, legend, legend. Wamubonye? Cyane. Uyu nguyu ni umuzamu, afite ikiganza gifite metero cy'ubwacyo. Yabaye baro ayisama ikiri mu birometero 3. Uyu ni umuzamu uje gutanga ibyishimo ku bareyo. Uyu muzamu niwe wa mbere ku mugabane wa Afurika. Ariko abantu babonye. Banza umurebe, reba umuzamu, reba umuzamu. Yaje yambaye ubururu kugira ngo abanze yemeze abayo Idrissa Kuyate. Idrissa Kuyate. No, pas Idrissa, c'est Drissa Kuyate. Drissa Kuyate. AKA Ter Stegen. Ter Stegen. Gigi Buffon. Gigi Buffon. De Gea. De Gea. David Laya. David Laya. Ni kombinezo y'abo bazamu bose. Mwihorera ajya kwiruhukira. Hanyuma se Bonne nuit mon frère. Ibihe byiza kandi ndabasuhuje bakunzi mwese ba Imbuto Update News, channel yanyu, channel ibagezaho amakuru yose abagezweho. Nibutsa buri wese utarakora subscribe ko yadufasha agakanda kuri subscribe, ubundi akajya abona amakuru yose aba agezweho, agafungura akazogera kugira ngo buri nkuru nshyashya izajye imugeraho kandi imugereho ku gihe. Aka kanya rero mbazaniye transfer nziza cyane irimo ivugwa mu ikipe ya Rayon Sports. Wasiri aradufashe neza cyane gukora introduction ku mukinnyi mushyashya w'umunyezamu ikipe ya Rayon Sports yamaze kuba yazana mu gihugu cy'u Rwanda, ariko akaba atarasinya, ahubwo akaba aje kurangizanya n'ikipe ya Murera. Ngiye kubabwira byinshi bigiye bitandukanye kuri uno musore. Ese uno musore afite imyaka y'ingahe? Uno musore akomoka mu kihe gihugu? Ese uno musore nahe mateka yihariyeho? Uburebure bwo ntabwo nabura kugarukaho ku musore w'umuzamu. Ese amasevu yagiye akora yameze gute? Dore ko ari umusore rwose amakuru arimo ava mu gihugu cya Kongo avuga ko ari impano rwose yigendera, umusore ukomoka mu gihugu cya Mali, umusore ukomeye cyane, intare rwose, umuzamu. Hari bamwe bamutakagiza nk'uwitwa Faustin Simbigaruko yagiye ku mbuga nkoranyambaga ati uno muzamu rwose ngiyo match igiye kurangira batamushose, asaba abadefanseri be ko bamwishotera kugira ngo byibuze match irangire bamushose. Byarugutebya cyane kuko ni umuzamu mwiza yego, ariko uburyo yamutakagijemo rwose wabonaga ko hari nk'ikindi kintu gisa nkaho kibyihishe inyuma. Uwitwa Faustin Simbigarukaho we yaranidekaraye rwose, avuga ko akunda ikipe ya Murera, ntitwabitindaho. Ariko se uyu musore Murera yasinyishije ni cyihariyeho kurusha abandi bazamu? Ni ikihe kintu nyamukuru cyatumye Murera imusinyisha? Ni iki cyakuriye ikipe ya Rayon Sports kigatuma ijya mu gihugu cya Mali igakuraho umusore w'umunyamali nubwo yakinaga mu gihugu cya Kongo mu ikipe ya AFC Leopards, ikaba yamuzana muri Murera? Ni ikihe kintu arusha abandi bazamu b'abanyarwanda bari bahari? Nicyo kintu ngiye kugarukaho neza cyane rero muri kino kiganiro cy'uno munsi ku Mbuto Update News, channel ibagezaho rwose amakuru abagezweho kandi akabageraho ku gihe nk'uko mubyifuza, mubishaka. Nanjye niko magomba kuza mbaha imiripuko, mbaha kandanda, mbaha ibyo mukeneye cyangwa se ibyo mwifuza ko nabagezaho, kuko ibyifuzo byanyu nta kindi mba nshaka nuko icyifuzo cyawe kiba kigomba kuba itegeko, kuko ni wowe utuma dukora. Niba umeze neza rero shima Imana, niba utameze neza nabwo usaba Imana kugira ngo ejo ube umeze neza, kuko nta kintu na kimwe watanze kugira ngo ube umeze neza, kandi nta n'icyo wimye Imana kugira ngo ube utameze neza. Rero icyo uba usabwa ni kimwe, ni ukwihangana, ubundi ibintu byose bikagenda neza cyane. Rero bakunzi ba Imbuto Update News, uyu bamwita Idrissa Kuyate, akaba ari umuzamu ukomeye cyane, umuzamu ufite metero 1 na santimetero 98, byumvikana ko ari size nk'izaba David Heya, size nk'izaba uno musore rwose wo mu ikipe ya Bayern Munich, Manuel Niwe, size nk'izaba David Raya, size nk'izaba Thibaut Courtois, abazamu barebare cyane kandi bafite n'ibigwi n'amateka. Muramubona aho ahagararanye n'umusore bita Wasiri itangaza, umusore ugenda ashyushya urugamba mu bafana b'ikipe ya Rayon Sport. Wasiri ubona ko ari umuzamu muremure rwose, igihagararo cyaragifite. Wasiri yabaye nk'umwana, wagira ngo ni umuzamu ukina basketball, dore ko abakinnyi ba basket bahagararanye n'abakinnyi ba football ari gusanga babasumba ku rwego nka ruriya. Rero uyu nguyu Idrissa Kouyaté ntago ari umwana cyane kandi sinamukuru cyane, nubwo usanga abakinnyi bo muri Afurika abenshi usanga baragabanyije imyaka yabo. Usanga abakinnyi b'abanyafurika kugira ngo uzasange imyaka ya nyayo yabo ariyo yanditswe ku byangombwa, aba ari ibintu bigoranye cyane. Akaba ariyo mpamvu rero ku byangombwa bye hari imyaka 26, nubwo amakuru avuga ko afite imyaka 30, ariko ibyo ntibyagutungura kuko n'umukinnyi Ronald Sekiganda w'Umugande, APR FC, hari kuri Wikipedia hari amakuru avuga ko afite imyaka 23, yavutse 2003, andi makuru akavuga ko afite imyaka 29. Rero ku kintu cy'imyaka muri Afurika ni ikintu kiba kigoranye cyane gupfa kwizera imyaka ya nyayo, gusa icy'ingenzi ni icyo umuntu akora mu kibuga, ntabwo icy'ingenzi ari imyaka afite. Rero uyu nguyu Idrissa Kouyaté ku byangombwa byihanditseho imyaka 23 y'amavuko, ko ariyo myaka afite, ko atayirengeje rwose. 26, byahita byumvikana ko atari mukuru cyane, dore ko n'abazamu benshi bakomeye mu gihugu cy'Ubwongereza bamuruta mu myaka. Rero uyu nguyu Kouyaté muramubona neza cyane, yaje kuba ajya ku kibuga cy'indege, ku kibuga cya Kigali International Airport mu masaha ya nimugoroba rwose, ajya kwakirwa n'abasaza n'uwitwa Wasiri rwose yagiye kumwakira, n'umunyamakuru w'Inyarwanda Karikeza. Mwakabonye kavido nabatangirije, barimo bigamba rwose bavuga kuri uno musore. Wasiri arimo atangaza, Wasiri arimo akabiriza cyane avuga kuri uno musore, avuga ibigwi n'amateka bye, ubona ko ashobora kuba ari umuzamu mwiza nta gihindutse, bitabaye nk'ibyo abakinnyi benshi bagenda baza muri shampiyona y'u Rwanda ariko bikagenda byanga. Rero uyu nguyu Idrissa Kouyaté amakuru ahari arimo avuga ko yaje kuba yasozanya n'ikipe ya Rayon Sport mu biganiro bya nyuma byo kuba yasinyira kontara y'imyaka 3, dore ko ariyo ino kipe ya Rayon Sport yamuporopoje ku myaka 3 y'amasezerano. Rero twe nk'icyo twamwifuriza ni amahirwe n'imigisha, ubundi akazaza muri Murera bigakunda, ikipe ya Rayon Sport ikaba ikomeye, dore ko izasohokera u Rwanda mu mikino nyafurika. Rero kugira ngo ubone ikipe isohokeye u Rwanda mu mikino nyafurika idakomeye cyaba ari nk'igisebo kuri shampiyona yacu y'u Rwanda. Twe rero turifuza ko Murera rwose yazaba ikomeye, yazaba ari ikipe rwose ikomeye imeze neza, kugira ngo izagere heza mu mikino nyafurika, ubundi yeshe ishema igihugu cyacu cy'u Rwanda, ibintu bikomeze kugenda neza cyane. Igeze mu matsinda byaba ari akarusho, ariko inayarenze igakomeza kimwe cy'umunani, kimwe cya kane, byaba ari ibintu byiza cyane. Ciao ciao. Rero murabibona ko update ni nziza kandi ku gihe. Icyo mbasaba rero, mukande subscribe ubundi dukomeze kubana mu nkuru zitaha. Hasta la vista, ndabakunda cyane, nitwa Pacifique Mbuto y'Urukundo.